Imana ni yarangiye ku buzima bwawe. Imirimo y'Imana ni Zebenestar Celebrate CKDB. Ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo kuboko kw'Imana ni kwaheza imbere. Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Yes, reka nongere mbasuzure mbaye ikaze mbifurize amahoro y'Imana ahantu hose muherere. Reka twizere ko mumeze neza cyane. Niba ari mu gitondo twizeye ko uyu munsi ubuze kukubera mwiza. Niba ari mugoroba kandi twizeye ko uri buze kugira ijoro ryiza. Nge uri kumva nitwa Vitali. Imbere yacu hari umubyeyi, hari abantu benshi bamubonye atari ubwa mbere n'abamubonye ari ubwa mbere. Mama mwaramutse. Mwaramutse. Mwaramutse mute. Karamutse neza. Dushimiye Imana ko twongiye kubabona kugira ngo tuganire. Amen. Natwe turabyishimiye. Imana ishimwe cyane. Hanyuma mbere yuko tukwakira mwanya w'ijambo ry'Imana, ngira ngo ubanze ubibwire abantu badukurikiye aka kanya. Nitwa Nirere Dativa, ndi umumama byaye gatatu, abahungu babiri n'umukobwa umwe, nkaba mfite n'umutware. Yes. Hanyuma rero tujye kubana n'uyu mubyeyi mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Agiye kutubwira ijambo ry'Imana. Uyu munsi turumva twifuza kumureka akavuga Imana. Yego. Hanyuma reka tukwakire usenga Imana unakomeza n'ijambo ry'Imana. Mwami Yesu, ndagushimiye ko ngiye kumakanya nanone. Nanone ningiye kugaragara imbere yawe Mwami, n'imbere y'aba bantu ntazi, nabanzi n'abatanzi. Ndagushimiye ko uduhaye akanya ngo twongere tuvugane, kandi ndagushimiye ko uri Imana ishobora byose. Ngushimiye urukundo rwawe ugira, ngushimiye imbaraga zawe ugira. Haleluya. Mana, urakoze kuko uri kumwe natwe. Twirukanye abademoni n'uburyo bwose mu izina rya Yesu. Duhamagaye Imana ishobora byose kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Amen. Nagirango dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo ibice 4:8, haravuga ngo kuko kwitoza k'umubiri kugira umumaro kuri bike, naho kubaha Imana kukagira umumaro kuri byose, kuko gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza nabwo. Amen. Nshaka ko tuganira kuri iri jambo rifite insanganyamatsiko ivuga ngo kwitoze kubaha Imana. Kuko kubaha Imana kugira isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza. Haleluya. Hari ubugingo turimo uyu munsi, hari ubuzima turimo uyu munsi n'ubuzaza, hari ubundi buzima buzaza tuzabamo butari ubu buzima burimo turimo bwa none, butari ubu buzima busanzwe, hari ubundi buzima tuzabamo. Twitoze rero kubaha Imana. Umuntu agira gutya akavuga ati reka nige bizamfasha, ni byiza. Kavuga ati reka nige umwuga runaka uzamfasha mu gihe cy'ubuzima bwanjye bwa buri munsi, mu gihe nkiriho buzamfasha. Mbese ni byinshi umuntu yatanga ingero yagenda avuga. Ariko uyu Pawulo yabwiye Timoteyo, aramubwira ati gikuru witoze kubaha Imana, kuko kubaha Imana kugira umumaro muri byose. Kuko kugira umumaro mu isezerano ry'ubugingo bwa none, kukagira umumaro no mu isezerano ry'ubugingo buzaza nabwo. Kandi kwitoza k'umubiri kugira umumaro muri bice cyane. Kwitoza k'umubiri beneda kugira umumaro muri bice. Hari aho ugera wayitoje iby'umubiri, muri ngera uzavuga ngo igifaransa hari igihe gikama, icyongereza kigakama, mati gakama, ibintu byose bigahinduka. Ari
imana kuwa imana ni umutungo wimukanwa ahantu hose ugiye wa ugendana haleluya ariko ndagira ngo nshimire nshimire abantu bagiye bakanda subscribe nshimire abankurikiye nshimire abagiye bamukuraje bambwira ati turamuzi uyu muntu turamuzi abantu benshi ndabashimiye imana ibaha umugisha mwarakoze kunshyira mu mavuta buryo uvuga uti uyu muntu ndamuzi yaransengeye ubushyize mu mavuta urukoze ndagushimiye aburi bose ndagushimiye imana iguhe umugisha bakunzi banjye ndabashimiye imana ibaha umugisha nari nangiye nkababwiye ariko ndagira ngo mubwire ngo witeze kubaha imana kubaha imana kugira umumaro bwo ku isezerano ry'ubugingo bwa none n'uzaza nabwo ni byiza no kwitoza indi mirimo ni byiza no kwitoza indi myuga ariko wongereho kubaha imana ndetse kubaha imana cyane kubaha imana erega iyo wubashye imana yagutonesha no kugutonesha kubaha imana ni ibintu bidasanzwe kubaha imana ni umutungo wimukanwa nk'uko ndimo mbabwira ntabwo njya kure y'iri jambo iyo tubonye daniyeli na bagenzi be ngo bagambiriye kutiyandurisha ibyo kurya by'ibwami ngo bagambirira ko bazakomeza kubaha imana ibyo kurya by'ubwami byari byanduye ibyo kurya by'ubwami ngo byari ibyo kurya bibi daniyeli na bagenzi be ngo bamenye ibanga ry'uko ibyo biryo byanduye ngo baravuga ngo twebwe dushingiye turi abakozi b'imana turi abantu b'imana tubaha imana nabyo kwiyandurisha ibyo kurya by'ubwami ibyo kurya by'ubwami kuri iki gihe twabigereranya n'ibintu byinshi isi iranduye ariko aho uri hose umenye ko uri umuntu ugomba kubaha imana wubaha imana umwaka ushire undi utahe ndagira ngo mbabwire ijambo mbabwire kubaha imana ntibivuze ko ibigeragezo bitazaza ntibivuga ko intambara zitazaza ntibivuga ko ibibazo bitazaza ariko iyo wubaha imana iragutonesha dawidi yaravuze ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ngo ni byinshi haleluya ariko uwiteka agenda amukiza muri byose uwiteka agenda amuramira muri byose uwiteka agenda amugirira neza muri izo nzira muri izo ntambara muri izo mpaka n'impagarara iyo wubaha imana ntibivuze ngo uri ahantu hatari mwiza ntibivuga ngo ibibazo n'ibizaza birashoboka ko wakubaha imana ugatinda kubyara birashoboka ko wakubaha imana ugatinda gushaka birashoboka ko wakubaha imana ugatinda kubona akazi warize birashoboka ko wakubaha ibyo birashoboka ariko kubaha imana kugira umumaro ku bugingo bwa none n'ubuzaza nabwo kubaha imana ni ibintu byihariye abantu tugendana ugomba kubaha imana haleluya zibini zitandukanye zire zibini ta ni nire gahe si zibini ndumva imana imbwira ngo ibihe birakomeye mu minsi iri imbere haraca uwambaye haraca umuntu wubashye imana akamenya kubana nayo neza akumva ijwi ry'imana icyo rimubwiye yarangiza akarigenderaho nge naje nje kukubwira ngo witeze kubaha imana witeze kubaha imana kuko kubaha imana kugira umumaro muri byose kubaha imana iyo ugeze ahantu hasaba abantu bisi warubashye imana hari uburyo imana yiyeranja hari uburyo imana ibigenza ikagutambutsa aho hantu haleluya kuko wubashye imana iyo ugeze ahantu bikomeye ahantu udashobora gusobanukirwa ahantu uguye mu bintu udashobora ari ibintu umuntu abamo ukaba utabisobanurira abantu hari ibintu umuntu abamo ukabona ko bikomeye hari ibintu umuntu abamo ukabona ko inshuti ziguhanye ukabona ko zikugiye kure ariko iyo witoje kubaha imana imana yagucisha neza ni ukuri imana yagucisha neza imana yagucisha neza ngira ngo mbabwire nongere mbisubiremo muri iyi minsi turimo ndetse n'iri imbere haracyo wambaye
chumi na yuba simana hara chumi unu uvi yuba simana yuba yuba himana hara ukuni manuka lika kumene ribanga ili jowangi mani kumeneje lika kumeri chini jikwene ukagirija endela ukabani tunu ukagirija endela ukabani lulini hindi hee hara idiyelina likwene chuti ya anje naze kuma kangira unu wese yige kubaha imana no kubana n'imana ku giti cye yige kubaha imana no kugendana n'imana ku giti cye eh lala si edibinita itengera kuko ziba zafunzwe ibintu byose bigafunga ibyumba binini bigafungwa ubu ngubu haba hagezwe ikintu cyitwa kubaha imana no kubana n'imana ku giti cyawe haba hagezwe ikintu cyo gukorana n'imana ku giti cyawe haba hagezwe ikintu kubaha imana ukumva ko muri kumwe ubundi abantu iyo bakorana bagomba kubahana yuri umukozi w'imana cyangwa se w'imana ugomba kuba wubaha imana ukamenya ikikubujije ukakireka imana yambwiye ngo mbabwire ngo abantu benshi baziriye ibyo baziririzaga abantu benshi ibyo imana yababujije babisubiyeho ngo nuko ari muri korona abantu benshi bakoze ibyaha ngo nuko ari muri korona ariko imana yambwiye ngo mbabwire ngo umuntu wese cyongera subiri kufatiyo rikeze kubaha imana kubaha imana wabwiriwe kubaha imana waburaye kubaha imana ukubaha imana deba bide si benita ndabona wiciye byakunaniye kubaha imana byakunaniye usigaye utuka imana kubera ibibazo ufite ibibazo by'uburwayi ibibazo by'ubugumba ibibazo byo kugumirwa byabananiye ariko imana yambwiye ngo mbabwire mwongere musubire ku rufatiro haleluya mwongere musubire ku rufatiro Daniel ngo yagambiye kutiyandurisha ibyo kurya by'ubwami kubera ko kugambira kutiyandurisha ibyo kurya by'ubwami kwari ukugambira kuvuga ngo ngomba kubaha imana harangije ikintu imana yakoze ngo imana yaramutonesheje imuha gutona ku mwami imuha gutona aratona yababasha imana yanagutonesherega imana nirobanura ku butoni ariko burya iyo wayubashye yanagutonesha ukabona ibyo abandi batabona ukumva ibyo abandi batumva ugahabwa ibyo abandi badahabwa kubera iki wubashye imana muri iyi minsi hari akazitiro imana yambwiye ngo mbabwire ngo hari akazitiro imana irimo yubakira abantu bayubaha bagomba kubamo icyorezo gihari bagomba kubamo haleluya inzara yateye bagomba kubamo ibibazo ari byinshi hari akazitiro da beni sitayi yambwiye ngo mbabwire ngo hari akazitiro ishyiriye abantu bagomba bayubaha bagomba kubamo mu cyorezo ako kazitiro bakakabamo bafite ibibazo ako kazitiro bakakabamo kumwe n'imana kubera iki imana ishaka ko abantu bayubaha kubera ko abantu bagiye bazirira ibyo baziririzaga kandi abubaha imana imana irabubaha kandi imana iyo ikubashye irakubahisha haleluya haleluya ndagira ngo nubwire wowe nkurikiye waracogoye inshuti ya waracogoye ibintu byo gusenga wagiraga ntukibigira kwitanga wagiraga ntukitanga wajya gukora ibintu imana ikabikwibukiraho none ako kanya waramutse umaze kurambirwa imana yambwiye ngo nongere mu yubashye haleluya muri ibi byarangira avuga ngo imana n'abantu se bazakwibukira ku ki ubu muri iyi minsi hari ibintu imana igiye kwibukira ku bantu bayubaha kandi bayubashye kandi imirimo ya nyuma niyeshe agaciro ya mbere wubahaga imana abantu babizi n'imana ibizi ikanagutangira ubuhamya ariko ngo waracogoye by'imana wabigize nayo by'imana wabigize ibisanzwe by'imana ntacyo bikikubwiye by'imana wumva ngo imana yavuze ukavuga ati tujye n'ibisanzwe imana ikubabarire mubyeyi imana ikubabarire wa musore we imana ikubabarire mukobwa by'imana usigaye warabitesheje agaciro ariko wumva imana icyo yambwiye ngo mbabwire ngo mwongere mugarure ikintu cyo kuba
wubaha imana muriwe wubaha imana upasiteri atari wubaha imana utari mu rusengero wubaha imana utari gusenga wubaha imana ahantu uri hose ujya wiyumva n'ikintu cyo kubaha imana haleluya kuko kubaha imana niko kutugize haleluya gukora ibyo imana ishaka niko kutugize haleluya haleluya hari igihe kimwe kubera ibigeragezo nigeze kugira mu murimo nshaka guhunga ndavuga nti ndahunze mvuye ahansengera ngiye gusengera ahandi imana irambwira ngo nsubira hariya genda usubire hariya ukorere umurimo niwe nzaguhera umugisha nubaha icyo imana ivuze haleluya nubaha icyo imana ivuze nsubira hahandi kuko imana niwe yanyereye umugisha na bugingo n'ubu kubaha imana bitera icyubahiro kubaha imana bitera kunesha kubaha imana bitera la lazide benestayi kubaha imana bitera bitera byinshi navuga ngo ndondore hari ibyo twajya tubona kubwo kubaha imana wubaha imana uyikunde wubaha imana uyikundisha abantu wubaha imana hari abantu mbona bataye umuhamagaro batagikundisha imana bari aba bantu bari abavugabutumwa bavuga ubutumwa mu mahanga aba bantu bari abanyamasengesho bubaha imana ariko ubu ngubu iby'imana babigize nayo garukira inshuti yanjye garukira kuko imana ishaka kuyubaha imana ishaka yukongera ukabigarukira niravuga ngo nimungarukira nzabagarukira kandi nukura ibishyimbo mu migaba uzaba nk'akanwa kanjye wari akanwa k'imana none ubu usigaye wivangavanga wataye umuhamagaro imana irambwiye ngo wa mugabo wataye umuhamagaro wa musore wataye umuhamagaro wa mubyeyi wataye umuhamagaro garuka mu muhamagaro garuka mu kubaha imana haleluya garuka mu nshingano garuka mu nshingano wataye inshingano wataye umuhamagaro watakaje imbaraga kubera ibigeragezo byinshi kuba mu bigeragezo byinshi bihimisha kuba mu mbaraga nyinshi ibigeragezo byinshi bihimisha kuba mu mbaraga nyinshi haleluya ukabibona ibidahari ugahora useka ukabyereka ko ntacyo bikubwiye ugatumbira imana ukanayubaha ugatumbira imana ukayikorera neza haleluya ndagira ngo nubwire ngo kubaha imana pawuro hari yaranditse haravuga ngo kubaha imana iyo bifatanyijemo no kunyurwa ngo bigire inyungu nyinshi bivuga ngo ugomba kubaha imana warangiza ukanyurwa n'ukuri ukanyurwa n'ukuri ukanyurwa n'ibyo ufite ukanyurwa n'abana ufite ukanyurwa n'abagabo ufite umugabo ufite ukanyurwa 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 ngibyo ngibyo bigira inyungu nyinshi hari n'igihe twahuriye nyamata kunyurwa n'ukuri byarakunaniye kunyurwa n'umugabo imana yaguhaye byarakunaniye amazidini sitasando wayazidini abantu batakaje ibyiringiro abantu batakaje kubaha imana abantu bagiye baba mbega mubyeyi ukuntu babaye nabi wowe nkurikiye ndagira ngo ugarurire imana icyizere baratakaye bikomeye waratakaye bikomeye wataye umurongo bikomeye ndashaka kukubwira icyo imana igushakaho imana irambwiye ngo nkubwire ngo ugire kubabarira wa mubyeyi dezibinita ugire kubabarira muri wowe ikindi uce bugufi kandi kubabarira ntibivuze ngo umuntu azaza kugusaba imbabazi ubabarire n'utagusabye imbabazi ufite igikomere cy'abantu baguhemukiye wa mubyeyi wemurikiye ufite igikomere cy'abantu baguhemukiye ariko nk'uko imana arambwiye ngo ugire kubabarira ugire kubabarira uce bugufi kandi ubabarira ugire imbaraga zirenga zirenga zigera ku rwego rwo kubabarira umuntu utagusabye imbabazi ndagusabira imbaraga imana ikugirire neza ndagusabira imbaraga imana igushyigikire nshaka kukubwira uyu munsi wubaha imana iracyagufiteho gahunda iracyagufiteho umugambi iracyashaka kukugirira neza iracyashaka kukuzamura imirimo y'imana niyo yarangiye ku buzima bwawe imirimo y'imana niyo
Sebenestasio Brian CKDP ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo kuboko kw'Imana ni kwaheza ingana nibwo gukiza n'ugutwika n'ikwapfuye ngana nibwo kumva ahubwo ibyaha byanyu nibyo byamutandukanije nawe ibyo ukora waratandukiriye ibyo ukora wagiye kure cyane ibyo utagakoze warabikoze kuko nagerwaho n'Imana amaherezo nyuma yaha uzahura n'ubunini uhungurikiye imana yambwiye ngo witoze kubaha imana aho ugeze ibintu byarahagaze umeze nk'uri muri gereza ariko ngera wubaha imana ibyo wakoraga ngo imana wongere ubikore uko wavugaga imana wongere ubivuge uko wasengaga wongere usenge nk'uko imana bikumbwira ngo usigaye uba mu iteraniro n'ubwo abavuga imana nabi ariko garukira imana uyubahe imana igufiteho gahunda imana igufiteho umugambi rezidinistasesedebenistaeniwaragiriyasongo ndiyumva imana imbwira ngo dore ikidendezi cy'amaraso ya yesu uze wirohemo uze ukaraba amaraso ya yesu yivurugutemo imana iracyafite imbabazi zo kukubabarira imana iracyafite imbabazi zo kukugirira neza haleluya imana ifite agahinda kenshi k'abantu basigaye basuzugura imana hari aho imana ituma ikaba bakayisuzugura hari aho imana ibwira ntibabyumve imana irambwiye ngo mbabwire ngo mwongere mwubahe imana mwongere mwubahe imana mwigarurire icyizere mwabakobwa mumushaka kwishingira wowe ushaka kujya kuraguza kubera abana kubera umwana zeketa kota kubera wabuze urubyaro hari ukuntu ugiye kubigenza ariko imana irambwiye ngo garukira hose birigiri ya sikitipa irambwiye ngo niyo yagusezeranyije kandi niyo izabisohoza zebibinisita serevanzo nini yavuganye nawe kera kuva mu bihumbi bibiri kugeza n'ubu iracyavugana nawe zebiri siriza zobi izakora abana garuka mukanyarwanda haleluya gana imana icyizere wubahe imana uracyagukunda wubahe imana uracyafite imbabazi none zebinisita eni amaso yanjye yagiye abona byinshi nabonye imana iha abantu batabyara abana nabonye imana iha abakobwa abagabo nabonye imana ikiza indwara zikomeye haleluya iyo wubashye imana ntacyo idakora hari igihe ukureka ikiruka muri ibyo byose ikakuyobora ariko mugira ngo mubwire ngo wubahe imana nshuti yanjye ugarure imana icyizere wubahe imana nshuti yanjye ndabona hano ibyo imana ishaka gukora zedibinisita teregiriye ndabona imana amasezerano y'abantu yari kunyigije hafi bitabujije ko ibibazo bihari ibibazo birahari ko imana izajya iducira akantu imana izajya idutaba bitabujije ko icyorezo gihari icyorezo kirahari ariko kubwo kubaha imana imana yambwiye ngo mbabwire ngo hari akazitiro yubakiye abantu zedini itara nasibona nta muntu uzatara igihe kitaragera niba dusisa dubiri imana hari uburinzi muri iyi minsi iri kugenda ishyira ku bantu wowe ukamiye amaso ngo icyorezo wowe ukamiye amaso ngo ibibazo bwira ibibazo kufite imana harazibiri imana yashyiraho abantu ikimenyetso muri iyi minsi we fata ku kimenyetso ufata ku mbaraga z'imana daniyeli yaberetswe aravuga ngo muri iyo minsi benshi bazatunganywa ngo abari bazarushaho kuba babi ngo ariko benshi bazatunganywa shaka uratangariza itangazo rivuga ngo muri iyi minsi benshi barimo baratunganywa abandi barashyiraho umuhinzi abandi barahabwa ibintu bikomeye bitabujije ku bibazo bihari bitabujije ku cyorezo gihari bitabujije ku nzara ihari besisada bi sara besitiso sebi bitabujije ko ibintu bikomeye bihari ariko ndagira ngo mubwire ngo wubahe imana imana muri kumwe ukunde imana imana muri kumwe ndabona abantu benshi bameze nk'intama zitagira umwungeri ariko imana yambwiye ngo mbabwire ngo nimugarukire umwungeri wanyu yatakaje nta murindore bimbye ngo uruhande nta murwanda n'icyenda ngo uzahinde umugore ngo ari ku mwungeri ngo yishwe n'amahajya gushaka imwe yazimiye nawe imana iragukunda
wenda nubwo wagiye garuka imana yambwiye ngo mbabwire ngo mugaruke mugaruke deka tapitista ndabona hari abantu batatanye batatanye mu mahanga bageze iyo baragwa baduva mu byizerwa benshi baratatanye batatanye hafi na kure bageze iyo bibagirwa imana bakora ibyaha barasamba na baragwa barasayisha abo bantu imana yambwiye ngo mbabwire mugaruke mwubahe imana haleluya ibyo yakoze imbere n'ibindi zibikora ibyo yakoze imbere nibyo byari bikomeye nje kukubwira ngo garukira imana uyubahe amen nicyo nshaka kukubwira nishaka ngusengera nishaka ngusengera reka mbone nimero zanjye za telefoni zo kumpamagara ngusengera aha ngaha tuba tugendera ku masaha ariko wagize ibibazo bikomeye ugize ibibazo bikomeye wowe ndabona amasezerano yawe hari atarasohoye witwaye nk'imana umwikomo kandi ari wowe watumye adasohora ariko imana irambwiye ngo uracyagufiteho gahunda yo kuyasohoza wowe uri ikiburanye umva urabibona zeketa bonisitari hari isoko isoko mu mutima wawe hari icyo imana ishaka kugukorera uze kumpamagara 0786 46 76 0786 46 76 76 iyo nimero iba kuri watsapu numpamagara nubwo nimusigire ubutumwa ndagusengera kuko imana yakunyumyeho ndagusengera kuko imana imaye icyifuzo cye waratakaye waratakaye ntiwaguze aho wavuye iyo utazi aho wavuye ntimenya n'aho ujya imana ikugirire neza reka ngusengere mwami yesu aba bantu bawe bataye ibyiringiro aba bantu bawe bafite ukuntu bagufashe hari ukuntu bagufataga kera niba hari uko bagufata ubu ngubu byarabayobeye ariko ndasenze kugira ngo bagarurire ibyiringiro bongere bagukunde bongere bakwizere kirisito bongere witeka imana kumva wongere uvugana na giti cyabo urakoze imana ku byo mvise byose tubisabye imana mu izina rya yesu kirisito nazareti amen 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 imana ishimwe cyane amen reka tukubwire mama imana iguhe umugisha kubwira ijambo murakoze abantu bafite icyifuzo bashaka kuvugisha bashaka kuganira nawe nimero ze turaza kuzishyira hasi ku kiganiro muraza guhita muzibona amen yego hanyuma rero imana ibahe umugisha reka dushimire abantu badukurikirana buri munsi tubabwire ngo imana ibahe umugisha turabakunda cyane ibiganiro byo byacu ni akagaruka mugire amahoro y'imana ngewe wumvaga nitwe vitari amen amen